Umuryango rero wa Bunani ndamugeraho nkitsa, kuko dusangiye isano, dusangira amaziri. Iwacu tuzira icyaha, ntabwo tuzira ijuru. Twakuze tubwirwa ko turi bene Imana, kandi koko bene Imana ni bene imigisha. Turi bene Imana rero. Uwo mugabo uganje utugabira tugatunga bizira kunyagwa, yadukungahaza tugahorana ibigugu mu bigega, ariko yadutengamaza tugahorana abashyitsi beza nkamwe. Niyo mpamvu nagira ngo mbasabe rero twigire ijuru kugira ngo tubanze twiragize ubusumbage namwe, kugira ngo aze kubana natwe muri gahunda ziza kubera hano. Komeza intambwe zanjye Nyagasani, ukurikire ntadandabirana, ubuzima bwanjye bwose ngukorere ubutwari, nyongerera imbaraga, nibera uwawe Dawe, nibera uwawe Dawe. Nyagasani, ubuzima ni wowe mbukesha, umutima wanjye urakurarikiye, ntanyurwa ngeze iwawe ijabiro rwuje urukundo. Ku izina ry'Imana Data, twongeye kugushimira Dawe Mana yacu, twongeye kugushimira ko ukomeje kubana natwe, twongeye kugushimira ko wongereye amasaha ku bugingo bwacu. Ntabwo ari uko turi ibitangaza, ahubwo ni ukubera ko ari impuhwe zawe zikomeje kutwiragirira. Turakwiyeretse kugira ngo ubane natwe, ubane na buri umwe uwo ari we wese uri muri iyi ngando, ari amagambo aza kuhavugirwa, ari ibinyobwa ndetse n'amafunguro biza kuhatangirwa. Ibyo uze kubyeza, ubihumanure, bikomeze bidutere imbaraga zo kugukunda no kugukorera. Twagusaba byinshi nk'abana b'abantu, ariko kuko uri Imana utugenera ibyiza ubona bidukwiriye, nidukomeze kuramirwa n'ubuntu bwawe. Turaza dusoza kandi dushima izina ryawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Niyubahwe Imana Data. Ku izina ry'Imana Data, murakoze cyane. Nk'uko nabivuze rero, mfura nzima dusangira isano kandi y'ibisekuru iwacu i Gasabo, baramugere muri iyi ngamba mu muryango wa Bunani. Nanjye kandi nagizwe umutoni, nagizwe muremure mu bareshya kugira ngo nze guhagarara ku ruhembe rw'igihe. Ariko nanjye munyemerere mbibwire ko ntabwo ndi Semajyanjyari wajyanjaritse urugamba rugeze mu mahina. Yari rusangana nta tubonye isandaje mu rugamba ntirugaruka, wishe abanyatarukenya ntambara. Umuhinzi yampingutse imbere n'isuri ndamurara ntugitashye dusakiranye, ndamwubika imisekuru umugeni mushira mu kumuca ibinyita, ndamukukumba sinamusigira umukondo, mukamba wenda ndawumara. Nijye kandi imfura yabeza n'isoro bitoki bya matabaro, ndisengurwema, ndi nyampame ya runihura, ndi nyamamore, ndi nyamuberwa n'inkindi, ndi impamba y'impyisi ikunda asa no guharamba inzovu. Nitwa Jean Marie Vianney Nshimiyimana, mwene Shyaka wa Rutebuka, ku itegetse wa ntabwo nta mushobora murenze wa byuma. Ndamutswa se mutamba nashaka iyo ntaramanya n'imfura nkamwe, nkaba umuhanga mu kuvuga, mukabahanga mu kunyima amashyi. Yongera adaturagurika nk'utugori tw'imibeya, nimuyongera ngana imvura rwose mwamfura mwe. Murakoze cyane cyane muri iki gitaramo wantoje byinshi kandi byiza, ibyo byose ndabishima. Ndibuka umbwira uti: "Mwana wanjye, nubona isibo ry'imfura rije ritugana mu rugo," warambwira uti: "Nubonamo abasaza bagusumbije uruhanga biyimbiza uruye n'uruyenzi, uzabwire abakumirizi bakuremo imyugariro mu marembo, maze ubahe ibyicaro byiza bibereye imfura, utariko ijambo ribakira mu rugo iwanjye ry'uzarimarire." Ndamutse rero ngiye kwakira uyu musaza unsumbije uruhanga, nkaba ngiye kwigira syori, kandi imfura nzima nisubira ku izina rya se. Niyo mpamvu rero ngukeje kugira ngo utarame nk'umugabo mu rugo iwe, maze wakire umusaza w'urungano rwawe. Gahorana Imana, gahorana imbyeyi ndetse n'abakamyi. Bazane intango bazitereke, hanyuma imfura zidutaramiye aha ngaha turi kumwe muri iyi ngando, abaraha bose mubasanganiza ibibakwiriye. Iwacu rero ni mu rutoki rw'ingaga, mwabibonye hari imivure ya rutuma indiba, hari imivure y'indoha n'ibibindi bya rutuma indiba. Hanyuma rero ntihagire umutomya ku mvuzo. Bose mukomere, muze kubaha, ntihagire n'umwe mwicaza ku myugariro. Hanyuma kandi mwumvise ko Intayoberana turi kumwe cyane muri iki gitaramo kugira ngo zize kudufasha kukibyibushya. Ubwo rero reka nze mbahamagare, bararike n'aba basore beza b'ibitugu byahetse imitavu, baze gukobera amayugi ku maguru yombi, twumve imirindi iva mu mirundi yabo. N'aba beza beza ruhimbi, tuze kubona umubyimba wabo, baze gushayaya batengenge, dukomeze tubyibushye igitaramo cyacu. Ubwo rero reka umwanya w'uyu nguyu, hanyuma muze kugobeka kuri cya gitaramo aho twari tugeze, nimumwemerera, kandi tuze no kumva n'ubutumwa yaje adufitiye bw'umuryango. Kagira Imana. Buriya ni umunyamabanga we cyane, reka tumubaze niba iyo gahunda yaba yizi.